Reka mbasuhuze mwe mwese mukurikira ibiganiro bya Televiziyo Rwanda aho muherereye hose, mbifurize ikaze, mbifurize kugubwa neza, mbifurize ibihe byiza. Ngeri ntazinda Marcel mu kivugo cyanyu cy'itere ntambara amacumi ya ruhatande wakamatiye umukore ku mugambi wangu wakansanza wangu Rwanda bakamejeje abazi umuheto wanjye rero bambona bakancoza bashimitse bati mbe mbanza mu myamba umuhungu wa Rwigamba umugabo uvuwe mu rugina mu magara y'umubisha amagana y'abagabo bagakura ibirenge bakirukana nti muhumure naje rubungo rumenere ngabo n'ingoga nti naje yanjye ngabo n'ikundi nti naje mine bicyahinduru ngoga ya rugango nimutuze mbarusha umwaga ndabona urugamba rwahinanye nti nahageze nyamukabukira ridahemba aho guhemba rigahitura abarudacogozwa n'abafuzi iyo nikingiye ingabo yanjye nuko mbakiriye mu kiganiro umurage cy'uyu munsi nkuko murimo kubibona imbere ya televiziyo zanyu ahamagaze ni ku ijuru rya Kamonyi mu mpinga ahirengeye aho iyo uhari ureba imisozi itandukanye turi buganireho tuvuga ku mateka ya Kamonyi ni kiganiro umurage nkuko umaze kubimenyera ntimujye kure amateka ya Kamonyi tuyave imuzi tuyagere imuzingo ndi kumwe n'umuhanga ndi kumwe n'umunyamateka ndi kumwe n'umucukumbuzi uri buze kudufasha kumenya amateka y'umwihariko y'akagace y'akano karere y'iki gice duhagazemo cya Kamonyi ndamwakiriye amazina ye yitwa Ntagengwa Serville Omar turakwakiriye mu kiganiro umurage muraho neza murabona ze akayaga ko mu mpinga ya Kamonyi urimo urakumva nakumvise kandi akamenyereye akanakayaga k'iwacu twarerewemo twakuriyemo ahandi iwacu nanjye ndakwakiriye ahubwo iwacu ku Kamonyi ariko Kamonyi ngo yagiraga indirimbo y'umwihariko uri mukuru buriya ngo nta mukuru wa kera nta na mukuru wa none ariko indirimbo ya Kamonyi uyiziho cyaranze kuririmba cyaranje ifite amajwi ntarasaza ariko nagerageza n'ubu ye gerageza mu ijwi rya gisaza abantu tugiye gutangira iki kiganiro umurage bumve Kamonyi naraye ndose by'i Rwanda hora kunanga indoha ndayicuranga ndayikubanga ndahanika ubwibisiza birangira ngo Kamonyi Kamonyi nziza nkumbura murwa w'abami singiza imfura nziza n'inka zindatwa niho ziba abana beza n'abababyaye niyo baba afite ibitero byinshi ariko najya nkumvisha uko nkunza kuga imfura nziza n'inka zindatwa tubisanga i Kamonyi ni ya kera cyane n'ubu niko bikimeze indirimbo yahimbwe na Padri Byusa uvukana hano ku Kamonyi bisaba Padri kugira ngo indirimbo yahimbwe muri 1955 ikiganiro ni umurage ku ijuru rya Kamonyi tugiye kuganira amateka y'aka gace tugiye kuganira amateka ya hano Kamonyi reka rero twinjire mu gace ingobyi y'umuco tubanze tunoza ururimi rwacu rw'ikinyarwanda maze tuze guhindukira twinjira mu mateka nyirizina ya Kamonyi tuganira hambere ha Kamonyi ndetse turakomeza tuza tugeze n'uyu munsi Kamonyi ese aya mateka yayirangaga uyu munsi bwo ihagaze ite uyu munsi abanyakamonyi ese bazi n'ayo mateka yabo nibyo turi bukomeze kuganira n'umunyamateka Ntagengwa Omar ntuje kure turagaruka kwinjira cyane mu mateka ya Kamonyi ingobyi y'umuco ni ku bufatanye n'inteko y'umuco kuvuga neza ikinyarwanda ndetse no kucyandika ni inshingano yacu twese erega kwangiza umwimerere w'ururimi rwacu bihera mu kuruvangavanga n'izindi ndimi nk'aho rutihagije cyangwa rukennye reke rero dufatire hakiri kare kugira ngo ikinyarwanda kitaducika kandi ari ururimi rwuzuye ikinyarwanda kuko kigenda kiba umuco
kuko burya iyo ururimi rupfuye biragora kugira ngo n'igihugu gishobore kugira inkingi zacyo. Munyarwanda, izi mpano zirakureba. Tangira nonaha, byimenyereze kandi uheshwe ishema no kunoza ikinyarwanda. Ingobyi y'umuco ni ku bufatanye na Gaciro Development Fund. Reka twongere tubasuhuze kandi tunejejwe no kubana namwe muri uyu mwanya, umwanya twese dufataniriza hamwe gushyira imbere imikoreshereze inoze y'ikinyarwanda, ururimi rwacu ruduhuza. Muri aka kanya reka dukosore cyangwa se tugire inama yafasha abadakoresha neza igihekane nka bakagikoresha nabi. Ugira utya ukumva umuntu agize ati nyeneye umuntu uma inama mu byo nangaza, nyeneye umuntu uma inama mu byo nangaza. Mu by'ukuri iyo mivugire turayumva, tuyumva n'inshuti zacu, tuyumva na abo dukorana, tuyumva na abo tugendana modoka n'ahandi hose. Ariko ni ikosa rikunze kumvikana ahanini rishingiye kucyo abahanga mu by'iyigandimi n'imikoreshereze y'ibihekane bavuga ngo n'ubunebwe bwo kuvuga. Igihekane nka gisaba imbaraga nyine. Nka aho kuvuga ngo nyeneye giruti nkeneye. Muri nkeneye mu mivugire harazamo imbaraga, gusunika umwuka imbaraga. Babyita rero ubu ko ari ubunebwe. Ubwo bunebwe bugatuma nka uyisimbuza nya. Nkeneye wo kwivugira nyeneye. Imivugire rero irimo amakosa, narimaze kuvuga urwo rugero, nyeneye umuntu uma inama mu byo nangaza. Aho harimo ubute bwo kuvuga. Yushyizemo agatege wa mugani w'aba bana bato, ugira uti nkeneye umuntu umpa inama mu byo ntangaza. Harimo kugenda uvuga utsindagira kuri cya gihekane. Mu nteruro nanone irimo ikosa, ugira utyo ukumva umuntu aragira ati nyigera mu rugo nahise ndyama. Nyigera mu rugo nahise ndyama. Yagombye ko yagize ati nkigera mu rugo nahise ndyama. Abahanga muri ibyo by'iyigandimi nibo bavuga ko bene iyo mivugire isimbuza nka igasimbuzwa nya, haba harimo kugira ubute mu mivugire. Shyiramo rero imbaraga, iryo kosa ntirizongera kukugwaho. Ingobyi y'umuco ni ku bufatanye n'inteko y'umuco. Reka nsoreze nanone ku mikoreshereze y'igihekane nta, nacyo usanga umwanya wo kuvuga nta abantu bivugira na. Kubikosora nabyo, inama zitangwa ni ugushyira imbaraga mu mivugire. Ni ukuvuga ubishyizeho ubushake, ni ukuvuga washyizemo imbaraga. Urugero, iyo washyizemo ubute, ugira uti unize intebe nicare. Ariko iyo ushyizemo imbaraga kandi ushaka gukoresha neza ururimi, ugira uti unize intebe nicare. Bitandukanye no kuvuga ngo unize intebe nicare. Nuninze ntasanga nakererewe. Aho harimo ubute mu kuvuga, ushyizemo imbaraga kandi waba ugiye gukoresha neza ururimi rwawe, wagira uti ntuntinze ntasanga nakererewe. Nanjye simbatinza, nimugire amahoro kandi mukomeze munoze ikinyarwanda. Ingobyi y'umuco ni ku bufatanye na Gaciro Development Fund. Nyuma y'aka gace ingobyi y'umuco, aho twisuzuma ngo turebe aho tugeze tunoza mu mivugire ndetse no mu myandikire ururimi rwacu rw'ikinyarwanda, reka mbaze n'umutumirwa turi kumwe mu kiganiro, umunyamateka Ntagengwa Omar. Usibye kuba ari umunyamateka, aba mu bihugu by'amahanga iyo twita intara ya gatandatu, ariko naho bagerageza gukoresha ururimi rwacu rw'ikinyarwanda, ndetse iyo uganiriye n'abato ba muri ibyo gihugu cyangwa se muri ibyo bihugu babamo, usangaho ikinyarwanda cyangwa se gukoresha ururimi rw'ikinyarwanda bigerwa, ntabwo navuga ni ku mashya ahubwo ni kurushya.
Omar mu bihugu mubamo abana bavukirayo mubona hazakurwa iki nabo ngo bamenye ururimi rwacu rw'ikinyarwanda biragoye mu byukuri ariko mbanza nshimire uzanye icyo kibazo mbanza nshimire hari dufite abanyarwanda babari yeje nigeze no kubasura bigisha abana ikinyarwanda bamaze ku rwego rushimishije batangiye kuvuga batangiye ariko nyine ikibazo abana bacu rega baratabaza no kubigeraho umuco abana bacu tubana gake igihe kinini bakimarana hamwe n'abanyamahanga noneho bakaza nimugoroba tukabona ariko nyine turagerageza hari icyo kintu cyo gukanguka kuvuga ururimi ariko ahubwo jyewe nakangurira abantu bari ahangaha kuko nabahabica ururimi cyane kumva biteye ikibazo cyane cyane n'abanyamakuru ubundi abanyamakuru bashinzwe gutwara urwo rurimi no kurwamamaza nyamara ibintu abantu bandika ibintu bavuga ukumvugiza ubwoba duhagurukire rwose numvise umukuru w'igihugu nyakubahwa perezida ko yabihagurukiye dukwiye guhagurukira ururimi niwo nirwo rutugize tubihagurukire dute Omar mu bihagurukire amakosa arazwi njya numva umuyobozi wa radio akunda kubyigisha muri karakano cyo kinyarwanda ejo nari kumwe n'umwana mbwira ngo se ndabigira ute ndabwira ntago bagira mvuga ngo ari cyo bita ngira mu kinyarwanda bita inteko z'amazina iyo mvuze ngo nda nte ura ute turagira dute dute baragira bate turagira dute icyo nteko ari ikintu kigoye kukimenya kubyishyiramo ukabimenya akamenya noneho no kubyandika ariko niba no kubivuga byabanje ni ikibazo gikomeye yewe bira tugira urubuga dukosora naho tubiriho turabigerageza ariko ariko ha turahari ishuri umuco iriyeje televiziyo Rwanda ikiganiro murage twaranabasuye ariko se bizava buriya bizaviriyeje bikwira ububiligi bwose n'uburayi bwose na diaspora yose mubona hakwiye gukorwa iki ku buryo nk'uko ishuri umuco babyiyemeje mu gace kariyeje ngo bizakwire n'ahandi hose tugire abantu bihaye iyo ntego yo kwigisha abana ikinyarwanda ngira ngo iyo gahunda irahari yuko no mu yindi migi ibyo twita ama section ya diaspora yo mu yindi migi yafata rwose icyo kintu ejo bwo twari turi ostande kugenisha abantu ba ostande mu kinyarwanda none bavuga n'igifurama ariko biraza biri mu nzira biraza rero bikazakwirana no mu yindi migi no mu yindi bihugu baragerageza yego ntagengwa Omar aba mu gihugu cy'ububirigi yatubwiraga nabo uko bagerageza ku noza kwigisha abakiri bato ururimi rw'ikinyarwanda ariko agakomoza no kuba hano mu gihugu ati dukosora amakosa abo mu itangazamakuru dukosore imivugire kugira ngo n'abandi batwigireho hano ku ijuru rya Kamonyi kandi tuhasanze umugabo w'inararibonye Kayiranga Wilaris atuganiriza imisozi ikikije aka gace k'ijuru rya Kamonyi imisozi myiza witegeye ureba ukabona ubwiza bwayo we arayitubwira nk'uhavuka akatubwira icyo ayiziho muri make turakwakiriye Kayiranga mu kiganiro murage muraho neza ku ijuru rya Kamonyi muri amahoro umuco mu gukomeyeho nagira ngo uganirize abakurikiye televiziyo y'u Rwanda abakunzi b'ikiganiro umurage aha duhagaze noneho utubwire n'imisozi ikikije iri juru rya Kamonyi murakoze duhagaze aha ngaha mu juru rya Kamonyi murebyaho ndeba hariya hasi umuntu areba Kinyambi bava Kinyambi ukambuka hakurya ikigese na Mibirizi wagaruka iburyo ukajya ku Rugarika ukwambuka ukajya ku musozi wa Ngoma ugahindukira ukajya umusozi wa Ruyumba bakwigira hirya tureba ku mugina ukabona na Bibungo wareba ibumoso bwanjye ukabona agasozi ka Gihinga wava Gihinga baterera amaso hakurya ukabona Gacurabwenge na Rukoma wasubiza amaso nanone inyuma tubona hasi ahangaha kwa Yuhi Mazimpaka wareba ukabona agasozi k'u Rwanda waterera hakurya ukabona Kigembe y'abatsobe wakwambukana none hakurya ukabona Musambira waterera amaso kure ahatagaragara neza hakaba hari na Nyarubaka ariko wagarukana none ukareba za Bitsibo ku buryo iyo uhagaze hano ubureba imisozi myinshi cyane iyo ni mike yambashije kubabwira
hari imisozi birugarutseho ngira ngo turibuze kwibandaho no mu kiganiro n'undi munyamateka turi kumwe agasozi k'i Rwanda no kwamaza impaka agasozi k'i Rwanda yurebye gutya agasozi k'i Rwanda kari buryo kwamaza impaka kabari ibumoso ariko ni imisozi biriteganye iyo iyo uri kuri kamwe ubureba kandi uri ku hasaha ngaha mubona ni mu rugo bwite kwamaza impaka iyo hahagaze ukambuka kari yagakombe mubona nibwo ubona agasozi k'u Rwanda iyo muganiriye cyangwa siyo mwaganiraga n'abakuru nayahe mateka y'akano gace make wenda baba barabaganirije mateka y'aka gace nuko habaga abanyarwanda bari bunze ubumwe ikindi hari ahantu harangwa no kuba hari ubutunzi bw'inka cyane ibyo ni ibintu bibiri ubumwe bwabo no kuba hari ubutunzi ubukungu bushingiye ku ubumwe bw'abanyakamonyi bivuze bwahoze noneho reka tunyaruke tugere uyu munsi kamonyi mubayeho mute kamonyi muri iki gihe rero ubumwe bw'abanyakamonyi bwabayeho imyaka myinshi nubwo hajemo politike mbi zivangura zikaza no kutugeza kuri genocide ariko ubu nyuma ya genocide kamonyi abaturage baratekanye kandi ubumwe babukomeyeho niyo urebye mu bikorwa bitandukanye kamonyi maze kugeraho bigaragara ko abantu bashyize hamwe kandi bareba imbere icyo bareba ubu ngubu ni iterambere ntabwo bakireba ibirebana n'amacako umuturage wa kamonyi Kayiranga Weraris ati ubumwe bwahoze kamonyi bwigeze gusenyuka bigeza kuri genocide yakorewe abatutsi nkuko mu gihugu hose yakozwe atari ko nyuma yaho genocide yakorewe abatutsi ahagarikiwe hakajyaho leta y'ubumwe ubu abanyakamonyi ubumwe bwaragarutse n'inka zaragarutse ati n'inka zirahari kamonyi ubiratuwe iratekanye ariko kandi ibumbatiye aya mateka twarimo kugarukaho reka tugushimire Weraris mwakoze cyane kutuganiriza na ntagengwa Omari rero nkuko nabibabwiraga yahisemo gucukumbura amateka Omari wahisemo gucukumbura yahe mateka na giye busanzwe nagira ngo mvuge ko ni ikintu gikomeye burya mu mitekereze y'amateka aho tugeze uyu munsi mu urabona societe za imbaga z'abantu zagiye zihinduka zigenda zifata undi murongo habaho rero habanje kuva kera ibihugu byose byabanje kubaho bavugira icyo bita umuco uvuga utandika cyangwa tradition orale iyo rero wiga ibyo wiga imico y'abantu bavuga ako nakazi k'abantu twa anthropologue bajya kwiga imibereho y'abantu ibyo bavuze batarandika bitandukanye n'abanyamateka aba babigize umwuga bo bashingira ku bintu byanditse reference ni ibyanditse naho reference z'umanthropologue ni abantu ni ubuzima bw'abantu ajya yakabana nabo akumva uko bahumeka akumva uko bavuga akamenya icyo bate nge rero nakuriye mu muco uvuga umuco bavuga utandika nk'abandi benshi babihererekanya gute babihererekanya bizava kuri ntagengwa bikagera kuri ntazinda bikagera kuri gakwerere bikazagenda bihererekanywa mu cyo bitero nyine umuco uvuga utandika icyambere kibamo nuko umuco hererekanywa n'abantu bari kumwe uvuga n'uwumva bari kumwe ntibisaba kujya mu ishuri kubyiga ni ukuvuga ngo wicara abantu bavugira ibintu ukabimenya wicara aho abantu bari ukabyumva ibyo bavuga ntago ntagarahujya icyo ni kimwe cya kabiri iyo mvuze ikintu ntiwumve urambaza tuvuze ngo iki nkakubwira nti mvuze ibi icya gatatu gikomeye kurenza ibyo ni uko icyo nshaka kuvuga kitavuga gusa n'amagambo mvuga ahubwo kivuga urambona ndagira ntya ubu ndagira nkazamura ijwi kugira ngo wumve neza nkavuga nti ntari ko burya urabona ni kandi ubwo ibi nkora uko mpindura ijisho uko ngira ntya umuco wandika nicyo nabyo biratanga ubutumwa cyane ariko ubutumwa bugendera ngo 60 70 kwijana bigenda muri ibyo ngibyo naho rero tujye umuco wandika rero mbanza mvuge ngo iyo biciye mu iyo umuco uvuga utandika bica mu matwi bikajya mu bwonko muri memoire uranyumva ibwo ni igihe ari ukuvugana bica mu matwi yanjye
bikajya mu bwenge mu bwonko bwanjye bikiyandikayo bigahamayo iyo tujya umuco wandika icya mbere cyo ntugo abantu bose bazi kwandika ishuri mwese murabizi ku musozi ashobora kwiga abana 10 kandi musutuwe n'abantu bose nuko batangiye icyo tujya gutoranya bamwe abatoranijwe bagize amahirwe bakajya mu ishuri bakiga ibyo bababwira bica mu maso bikajya ku rupapuro byaba binini mu bitabo bikajya muri za biblioteke bica mu maso bikajya mu rupapuro bitaciye mu bwonko ntabwo bica mu bwonko ntabwo ukeneye kubifata umutwe kubera kuri ku rupapuro urabisoma iyo ubishatse urabisoma ugahindura paji ugasoma naho babandi bavuga nta papuro aba yanditse bijya mu mutwe bigahomba gufata uwo mutwe birihuta muri mu muco wandika niyo mpamvu nk'ubu niba uyu munsi ndaza kukubwira wenda niba nshaka kuvuga ikivugo cy'abashakamba nta hantu cyanditse nacyumvanye sogokuru nta nubwo yanyitse ngo ngufatiye ikivugo mu mutwe niba nshaka kuvuga izina ry'inka ntabwo sogokuru yigeze avuga ngo hagara fata izina nararyumvise mbana nabyo ndabifata ndacyabifite kandi nta mbaraga nshyiramo njyewe rero ikibazo warumbajije ni uko mpitamo uyu munsi mpitamo gushishikariza abantu kugaruka ku muco kuri taradisiyo ku muco uvuga utandika biragoye uyu munsi kubwira abantu ngo nicyo abantu ugiye kugarura ngo bicare mu bitaramo bumve ibyo abantu bavuga ni ukugira ngo ibyo umuntu avuze bo muhari mubyumve mubifate kuruta kujya kubisoma none se ntagiye ntitwabihuza byombi tukabivuga tukabifata tukanabyandika none se nurakumpari nyine njye nize no kubyandika rero noneho nabyize no kubyandika ariko si ibyo nshyira imbere ni ukuvuga ngo mfite ibyo mu buryo bwo kubifata mu mutwe nabivanye iwacu kwa sogokuru ariko naho mu buryo bwo kubisesengura mbivana mu bitabo ibyo mvuga bya antropologe ntabwo ari ibyo kwa sogokuru ni ibyo nize mu mashuri nk'abandi bose ikiganiro umurage rero ubona intagengwa tugiye tuganira ku mateka y'aka gace duhagazemo y'aka gace twasuye ka Kamonyi tuzi u Rwanda rwa Gasabo tuzi u Rwanda rwa Binaga ndetse iyo usomye hari abagiye bandika uduce dutandukanye ntagengwa nk'umushakashatsi nk'umunyamateka kuki muvuga ko hano Kamonyi ariho shingiro ry'u Rwanda urakoze cyane ngira ngo wenda abantu benshi ntabwo byakunze kuvugwa sinzi nabenda nk'umunyamakuru yigeze ubyumva ariko kera uko ibihugu byabaga biteye byabaga ari ibihugu bishingiye ku miryango ngira ngo abazi amateka y'u Rwanda barabizi aha turi hitwa ni ku Kamonyi ariko mbere yuko haba ku Kamonyi hari mu Nduga y'abantu bitwa Ababanda cyari igihugu twavuga ngo ni igihugu ntabwo cyari igihugu iyo bikiri mu rwego rw'imiryango ntabwo biri igihugu ni ukuvuga ngo twabyita ngo na gace cyangwa akarere k'Ababanda hari ababyita igihugu ariko mu by'ukuri nta gihugu gihuza ibyo rero ntabwo mvuye muri taradisiyo ivuga ubu ngiye mu buhanga noneho kugira ngo igihugu kibeho nta gihugu cy'ubwoko kibaho igihugu kiba igihugu iyo kimaze guhuza imiryango myinshi ikibumba ntabwo ngo nishyira muri imiryango myinshi rero uwavuze ibya u Rwanda rwa Binaga ngira ngo u Rwanda rwa Binaga hari mu Ndorwa igana mu Rweya hari igihugu cy'abantu twa Bazigaba bo kwa Kabe kwa Nyamigezi ya Kabeja hakaba tuzi igihugu cy'Abongera za Busanzuyo tuzi igihugu cy'Abagara za ariya mazana za Butaro tuzi igihugu cy'Abanyiginya Rwanda rwa Gasabo buri Rwanda nyoye tuzi abo kwa Nkubanya bakonjo za Murukaryi za Kigali iyo ngiyo ni ukuvuga ngo icyo gihe byari bitari byaba u Rwanda byari igihugu cy'imiryango byari ibihugu duhugu twinshi tw'imiryango byite ibyo kubera ko tuzi igihugu cy'abahondoga Bugesera turaza kuvuga igihugu cy'abanyagisaka Bugesera cyangwa Baziranyende mu Gisaka ibyo byose byari bitari u Rwanda ngo rutari rwabaho hanyuma rero nyine nk'uko icyo twita imibereho muri iyo ibintu by'impugu icyo bita tradition mbabareye mbyinjemo gatoya icyo bita tradition icya mbere ishingiraho ni uko ishingira ku mwami tradition ni ubutegetsi bushingiye ku mwami umwami kandi uturuka ku mana icyo bantu ni ubwami uturuka ku mana ni uvuga ngo sindi bubijyemo ariko hari imana iri hejuru hari hasi hari ubutaka hari umuntu uri hagati umuntu utorwa muri abo atorwa n'imana wakaba ahagarariye imana noneho twe tukabyemera
ikibazo cy'ubwami gishingira ku kwemera ntago gishingira ku gutorwa cyangwa dushingira ku kwemera niyo mpamvu umwami avuka n'imbuto atorwa n'Imana noneho rero twavaho ikindi kiranga ibyo bintu ni ikintu cy'uko ibihugu nta mipaka bigira imipaka y'ibihugu igenwa n'imbaraga mufite ngira ngo urabibona ubu niyagenwaga ushyigize neza yagenwaga n'imbaraga mwabaga mufite yo kwagura ufite imbaraga agatera agafata iby'abandi akikazaba igihugu cye iby'abandi bikibagirana nuko rero u Rwanda nyine byavuye u Rwanda rwa Binaga abanyinya baraza barafata bafata nyine bafata uburizi bafata Ubwanacyambwe bagera n'aha ngaha noneho bafashe hano rero ku Kamonyi bafashe iyi nduga y'ababanda aha turi umwami wa nyuma wahateye yari Kirima Rugwe ngo yari amaze gusaza yari ahantu hari hepfo hariya ku Kamonyi ahaze ku rwibutso ahanitwa mu nkingo za Kamonyi niho yari ari ngo hari igisura yihishemo ariko warwanaga mu by'ukuri yari umuhungu we Kigeli Mukobanya niwe warwanaga umutware rero cyangwa umuhinza wa nyuma ariko babita ntabwo abimuta bambi kugira ngo tubambi bitwa abahinza umuhinza wa nyuma yatekaga Nduga yari umuntu w'umugoyi witwaga Murinda bamwita Murinda umugoyi yamutsinze rero ngira ngo yamutsinze ahantu hitwa ku Bwiyando nuko dufite umwanya wo kubwiyando niho Murinda umugoyi yaguye ngo ahunga yamurutse ha Kinyambi agera ahantu hagati ahitwa mu Bihembe noneho bishobora kuba aribyo cyangwa ari imigani hari ahantu mu Bihembe hari umusozi usadutse bita ko ari ahantu Mukobanya yamutera icumu Murinda umugoyi yarenga inyuma noneho ahamya havuye umusozi arawusatura ariko aramukurikirana amusinda ahitwa ku Bwiyando hepfiriye ubwo rero ntibajyaga babwira nyine Kirima Rugwe bati Mukobanya yishe Murinda umugoyi ubwo baragira bati Murinda umugoyi yishe Mukobanya bati oya Mukobanya yishe Murinda umugoyi bashaka kuvuga iki ntabwo wumvise neza ku ngako nyine amaze kumwica kubera ko Kirima yari amaze gusaza barahungura bati baza kumbwira inkuru bati Mukobanya yishe Murinda umugoyi noneho bati Murinda umugoyi yishe Mukobanya bati oya Mukobanya yishe Murinda yumva yari amaze gusaza atacyumva ibintu bigeze noneho rero ubwo kuva icyo gihe rero bamaze gufata ahangaha iyo tuvuze ngo kuva icyo gihe ntabwo ari uwo munsi ntabwo ari mu gikorwa umunsi umwe ngo kuvuga ngo aka karere ka Nduga iratsinzwe bayomeka Induga y'ababanda bayomeka ku bindi bice byafashwe mbere noneho bihinduka u Rwanda rero nk'igihugu nka nasiyo nasiyo y'inyarwanda ishingwa bamaze gufata ngo tukarwanda kare gakozi ka Rwanda aka tureba ahangaha niko kabaye ishingiro yo kuba kwitwa igihugu cy'u Rwanda ariko noneho bivuye mu rwego rw'imiryango byaje noneho mu rwego rw'imiryango yibumbye agasozi ka Rwanda nk'uko umuhanga mu mateka ntagengwa arimo kubitubwira n'uyu munsi turimo turakareba ni agasozi keza gateganye n'ijuru rya Kamonyi gateganye n'umusozi muremure uri hejuru yawo wa Shori ni mu gace cyangwa se ni mu mpinga ya Kamonyi icyo kiganiro turimo kugirana n'umunyamateka ntagengwa kugira ngo dusobanukirwe amateka ya Kamonyi ayo hambere ariyo tuzana akatugeza n'uyu munsi kuri Kamonyi ya none ntagengwa nagira ngo noneho twihute cyane aya mateka uvuga nayo mu myaka ya kera ntiwavuga Kamonyi ngo urenze amaso umwami Yuhi Mazimpaka mwene Gisanura umwami amateka iyo dusoma ibitabo amuvugaho byinshi umwe mu bami babayeho amateka avuga ngo yari umuhanga cyane akamuvugaho ubusizi tuzi ibisigo bye nka Singikunda ukundi ndetse bakanamuvugaho ngo yari umwami w'uburanga Mazimpaka izina cyangwa se Mazimpaka nk'umwami bivuze iki hano muri Kamonyi urakoze cyane ngira ngo aha turi urareba hano rwose hano mu kigabiro kwa Mazimpaka ni hepfo aha urabizi nyine abantu barahatuye barahahinga ariko na hepfo ni umwami uzwi usa nk'aho ari we shingiro rya Kamonyi iteka bavuze ku Kamonyi bavuga kwa Mazimpaka cyangwa ku ijuru kwa Mazimpaka hari n'abahita ku ijuru ry'inyenyeri nabyo ni amazina y'ahangaha uko bahita Mazimpaka rero yatuye ahangaha igihe kitari gito ariko yahanditse amateka ashingiye nko ku bintu twavuga nka bibiri cyangwa bitatu icya mbere ni uko Mazimpaka nk'uko yavuze yari umusizi yari umuhanga umuntu ureba kure bakamuvugaho nyine ikindi azwiho ni uko yaje kugiraga ngo ibintu by'uburwayi bita amakaburo icyo ni icya kabiri ko Mazimpaka ngo ari mu bami batangije
icyo yise amaze gutura hano ku Kamonyi avuye mu Ruhango ariko ari yaturutse amaze kubaka no ku Kamonyi rwo ku Kamonyi hano ku ijuru yashinze ngo icyo twakwita mu buryo bwa kijyambere bw'uyu munsi ashinga noneho atandukanya ahataha mu rugo rwataha n'ahakorera nk'akazi hari hotse paruwasi buriya ngo hari ahantu mazimpaka ngo yakoreraga agataha iwe mu rugo mbese atanga ikintu kimeze nko kujya ku kazi ugataha ubwo rero nyine biri mu bintu nyine byamugaragayeho bimuzwiho yatangije icya kabiri yatangije mazimpaka niba ari bwa buhanga bwe n'ubuvisioneri bwe cyangwa kureba kurekwe ngo niwe wubatse inzu ya etaje bwa mbere mu Rwanda amateka avuga ko etaje ya mbere mu Rwanda yubatswe na Mazimpaka ari we yubatse hanyuma rero aza kugwa ahangaha n'ipfa rye itanga rye barivugaho ibintu byinshi hari urutare ruri hepfo ahangaha nuko atakigaragara neza ariko ni munsi hariya bavuga ko ariho yaguye niyo mpamvu rwita urutare rwa Gatumwa bavugaho byinshi ariko amateka ya Mazimpaka nayo ngaho yarahabaye aranahatura aranahaguma aranahakorera ubundi burya abami abantu twibaza iteka nk'umwami ameze nka perezida ufite ibiro ahanaha umwami ategekera ahageze niba yimutse avuye ku Kamonyi agiye Rwamara abanka Rwabugiri niba agiye Bweramvura ubwo bwami buba buri aho ngaho urumva ko Mazimpaka yashyizeho ibiro n'ahataha impamvu yatinze ahangaha cyane reka tunyaruke tuve kuri Mazimpaka dukomeze mu gitabo nasomye cya Alex Kagame mu Nganji Karinga hari ahavuga ko ngo umwami yibyaraho undi Mazimpaka yabyaye benshi ariko mu bo yabyaye haza kuvamo Cyilima Rujugira nawe waje kwima ingoma ndetse ingoma ye nayo tuyibonaho byinshi we hari amateka agira muri kano gace by'umwihariko bwa Kamonyi cyane urumva ni iwabo cya mbere ni iwabo niho avuka ari na mukuru yarahatuye ari ubundi bujya bavuga nyina uri wasomye Nganji Karinga bavuga ngo umwami w'imyonone ni yuhi izina ry'ubututsi akaba kanaka urumva yitwaga Rujugira nyine yarakiri Rujugira atari abakirima atura ahangaha yaje kujyana ikibazo rero na se ikibazo cya nyine cyatumye ava no mu Rwanda Mazimpaka arafite urugo hano ahangaha hano ku ijuru rya Kamonyi akajya n'undi hakurya hariya kuri Kigembe noneho akajya ahagaze hanze ngo yarafuhaga cyane ari abantu binjira mu ngozi bigatuma rero afuha akagira we imfizi yabaga mu rugo iwe yicaga noneho Cyilima ajyayo nk'ugiye kwa se ariko kwa mukazi ariko yakoze ko Mazimpaka afuha akavuga ati nansanga ahangaha arakiha ko noneho avuga ati imfizi yaje gutaha Cyilima ari Rujugira ari mu rugo kwa se avuga ati ninguma ahangaha Mazimpaka akansanga aranyica n'inzoka imfizi iranyica aravuga ahitamo rafata icyemezo ahitamo kwica imfizi aho kwicwa n'umwami yica imfizi ya Mazimpaka hakomeye kwica imfizi ya Mazimpaka nawe wagombaga gupfa yahise ahunga rero noneho arahunga ava mu Rwanda mbese nihuse ahungira mu Gisaka nuko yagiye yajyana n'umugore we Kalira n'abana be babiri muri Kanwa na Sharangabo bahungira mu Gisaka cyangwa mu Bugesera mu Gisaka bahungiye mu Gisaka byahungiye mu Gisaka cyo mu migongo mu mirenge niho hari ubwami mu mirenge noneho bahungiye mu Gisaka bageze rero Mazimpaka bamere Rujugira yaje kurongora umukobwa waho Rwesero rwa Bazimya rwa Muhoza wa Bazimya wa Ruregeye bakaba baziranye ariko bamwe nese wa Kimenyi wari umwami hari igitekerezo cy'abanyagisaka bagira cyitwa ngo gahuko ingwe nkwambara ngutinya ahubwo nabangiye mu bindi bivuga ko abanyagisaka bari barahanuye ko umwana uzatsinda u Rwanda azavuka muri bo ngo twe kimenyeze gukubita ku nda ya Muhoza gukubita ku kadaka ngo kadaka azavamo umwana uzatsinda akubita ngo akubita hagahita bataka kadakawe kazavamo uzatsinda Gisaka nyine ntibaga bari babizi Rujugira ahungirayo hageze nyine ko umwana w'umwami ashaka umukobwa wabo babyana ndabarasa rero ndabasavukiye mu Gisaka baza kuzura guhunguka Mazimpaka amaze gutanga hacamo akantu gato atane gato ariko kakaremera rwaka noneho Cyilima aza kuza kwima ingoma ya se aza rero akuze azana na ndabarasa nk'uko rero mubizi buri mwami wese wimaga kuva bagiraga imitwe y'ingoma iyo bitwa imitwe y'ibirangangabo ibirangangoma imitwe y'ibirangangoma rero kuri Cyilima Rujugira na ndabarasa kuko ndabarasa asa nk'uwimyasa akiriho yari ashaje
kandi rugomba kuzaba umwami noneho amutangaza akiriho niyo mpamvu imitwe yarafite yari yakomeje abitwa bakemba nabitwa intarindwa abakemba banzi munyaga ya buganza niho bakomoka ah ndo rero nyina bari kubura ko nyirango ibanye higeza mu munyaga abakembura baze eh munyaga hakurya abantu bitwa bakemba rero bari naho baturuka burya ariko ngirango byaba byiza tu ubwa byitekereza cy'abakemba ni nanda barasa ni kibazo ni tekereza kirekire no bishaka kuza reke tubiganire kwabyo umutwe w'ingabo umutwe w'abakemba umutwe mu mateka dusomaho ibintu byinshi tuzajya aho ngaho mu mpinga ya munyaga kumuguruka nk'urumbi n'ibindi bihari tubikoreho ikiganiro cy'umwihariko kivuga amateka y'abakemba n'utwemerera nimbona umwanya ariko nzawushakisha yego nzawushakisha tujye mu mpinga ya munyaga ku kigabiro cy'umunyaga hari ikigabiro nacyo gifite amateka yacyo tubabwire nyine itsindwa ry'Isaka ubwo ndumva tugeze aho ndiko twiye mu itsindwa ry'Isaka ni inkuru nde uzareke tukiganire oya rwose abakurikiye ikiganiro umurage abakunzi b'ibiganiro bitandukanye by'umurage nk'uko ntagengwa umara bitwemereye tuzanyaruka tubagire imunyaga tumenye amateka y'abakemba tumenye umutwe w'abakemba umwe mu mitwe yusomye mu bitabo ushobora kuba waramaze igihe kinini ndetse umutwe wagize uruhare mu igaruka cyangwa se mu gutsindwa kw'abanyagisaka kikaba u Rwanda azadufasha Omar tubiganire nabyo tubibaramburire tujye tumenya amateka yacu Omar reka tuvaho ngaho tunyaruke twerekeze Kamonyi duterera amaso muri Ndugangari Ndugangari ya Gisare na Kibanda byongera aho bavuga Ndugangari ya Gisare na Kibanda Ndugangari ya Gisare na Kibanda burya banza abanyarwanda nabo bafite banza ibintu byose bamaze nabiri bikunze kubaho amanza n'amapagani n'amakirisita hari iyo uvuze Ndugangari ya Gisare na Kibanda mu Nduga ntavuga umusozi umwe tuvuga Kanshiri na Marorerwa ni hakuryiye tuvuga Mukunde na Mukuzanyana tuvuga Uhanika rwa Kibanda tuvuga Ngomane Gasoro na Mutende tuvuga Kabungo na Kambyeyi nene pfingi tuvuga rero Ngomane ya Gisozi ifuze rero Ngomane ya Gisozi ni hakurya hariya Ngomane ya Gisozi ubwo tugiye kwa Nkoronko ya Gahindiro twavuga burere uhoronerera amacu muri muyango n'ujya haririmba ni hakurya hange uhoronerera amacu ya ndirimbo ye ihorere mwana b'ibuhoro hakurya ihoro kwarira amacu kwa Nkusi ya Gahindiro na Nkoronko ya Gahindiro Nkusi ya Gahindiro hano ibuhoro bwa amacu hanyuma Nkoronko ya Gahindiro Ngoma na Nyagisozi ubwo tuba twinjiye kwa Gahindiro tukinjira noneho Murinja nongyane Murinja se navuye ntavuze Gahindiro reka mbere yo kujya aho ngaho bavugaga ubwo hari ni kaganza kwa Rwogera kaganza ka Muganza ariko reka tubanze tujye kwa Gahindiro amateka yaho yihariye Gahindiro ni umwami nkunda ku buryo kumuvuga ni umwami nkunda n'abasizi ngo bari baramwise umutangatiro cyangwa se umutanga amahoro cyangwa se umutanga bitotsi kubera ko Gahindiro ari umwami bategeze bica abantu kuko Gahindiro yimye ari umwana irimo no muri sandabivuga ngo iki Gahindiro yabyawe na Sentabyo ari mu bami bategetse igihe gito cyane twavuze abami bareba kure barimo na Ndabarasa rero Ndabarasa mu buhanga bwe yari yarabonye ko Sentabyo atazatinda azapfa vuba hari umugore witwa Nyiratunga nyine yari umugore wa Gihana ubundi mbere Gihana atabarira ingoma nk'umutabazi agwa hakurya y'u Burundi noneho mu kubona ko Sentabyo atazabyara tutabona umwanya wo gushaka mu buhanga bwe Ndabarasa abwira Sentabyo atari kutajya kureba urugo rwa mukuru wawe umenye ko baramutse noneho agera ku Rwanda abwira Nyiratunga ati Sentabyo nagusura uzamwakire arigendera noneho Sentabyo agenda agiye kureba urugo uko umusaza bimusabye agezeyo Nyiratunga aramwakira nuko babyaye Gahindiro Sentabyo batanga Gahindiro akiri umwana nyamara bamuze igitekerezo cya Sentabyo atarabuhura bashaka kumwica ibintu bya rubanza bigwi
sinzi wamubizi sinzi ubitindo noneho muze munde ndimbo nyiratunga ivuga batoya ntibagapfe nyiratunga yaratumye hora mama ngo batoya ntibagapfe yavuga gahinduro wamfete ni gahinda bihereye kuri gahinduro wimye ari umwana bashaka kumwica ara byo kwa gatarabuhura nyiramubara noneho akura cyo rero ari umwana yimara ari umwana akura ari umwana abo umwami w'umwana akwizi akura kugeza ashaje akura naro n'ingabo ze zitwa bashaka ngo niho inyemwe bashaka amanye ubwo ajye mushaka ashinga rero umutwe w'umuranga ngoma kuvuza bashaka mbukaje kure ntaje bashaka amanye ni yewe mvuka mu bashaka nabibonye nkurebye mu maso ndebye mu maso ubivuze mbono giye kure nitabona ko hari misano hari misano tukatuvuga twatuye mu mashaka abashaka mu kimomo cyo bita bashaka mu kimomo sinzi uko bavuga mu kinyarwanda kimomo muzi cyari cyo haravuga kimomo ni ikintu cyamamaye ntago ari byo kimomo bivuga abashaka mu bambere ahubwo to original abashaka mba ni iki kugira ngo tutaza kugasinda ikiganira gatakara hano turiga ariko tukanigana tukanigisha harundi mushakamba nka ushobora kuvuga ati harije ubundi bwa bashakamba niki abashakamba ubundi batorwa abashakamba ni umutwe w'umuranga ngoma w'ingabo za gahindiro singoma ya gahindiro yatoya abantu twa bashakamba abashakamba rero ba nta nubwo bitwa bashakamba mbere bitwaga inyambo na rwamutwe ngo baje kujya bashakamba bagiye gutera ahantu hano mu kingogo ngo hari umugore twenyera bashakamba ufite ingabo sizi ufite abahungu benshi bihimba mu mutwe w'ingabo zigometse noneho bajya kuzitera bajye kureba byazo bageze rero basanga n'abantu n'umuryango amfite yitwanyira abashakamba rero nyina yitwanyira abashakamba noneho barabafata rero barabafata barababoha noneho ngo nyina akajya avuga ngo sekaburo mwana wanjye sekaburo mwana wanjye rumwe muri abo ngabo ariko sekaburo bamuboshye sekabura akabura uko amusubiza noneho atari ikecu kiravuga ibiki ati abagabo zitwa bashakamba ati bashakamba bimbwa bari bashakamba kandi ahubwo bashakamba nitwe ntago ari bariye abashakamba abitwa inyambo rwa mutwe bavana izina kuri nyina bashakamba bita bashakamba birafata none uyu munsi uraganira n'umwe ukomoka bashakamba rero niho twatowe rero bashakamba kimomo harimo abitwa ba sayinzoga rwa muganza hari indirimbo y'abashakamba ivuga ngo gato nkubwire kera ingabo zatahaga zaba zivuye ku rugamba hari ibyo bajyana bita kugenda kuri gahunda zitabarutse iyo zazaga kuvuga amacumu zaza kwiyereka ibwami ubwo bavuga amacumu bagezeyo ariko iyo zazaga zinjira mu rugo ibwami gashakamba bambe gahindura atuye ahantu tw'imurinja zanjya ni murinja ku kigo cyo kwa kimurinja ahantu hari ikigo bacukuramo ingo noneho bakajyamo hasi bose bakajya mu kigo hasi noneho bakiraba ingwa bakagira umuntu witwa Kanyaruguru wari uzi kubavuga noneho akajya bahamagara umwe mu kivugo akazamuka ibyo bita kugenda kuri gahunda bajya kwa Mazimpaka biraba ingwa bajya kwa Gahindiro noneho bakazamuka mu kigo Kanyaruguru agahagara hejuru ati twirahira ntongozi rwanda ntirwimumuri ntitunganye intambwe irenga imyugariro yabemeramira abona naza n'amara ya nyiranga hejejwe ndibanza mu gikondo umwisho mwasa n'igikagwa igikomere kimuvuka ku mubiri impunzi zivundaguruka mu kibanza inkindi yaherwa kimomo cy'umushaka bano wa mibambwe ga nawe akazamuka rero akonye ati ndabemeramira rwa muganza n'umugabo w'umwami cyane ntacyo mfana n'ingungizi z'abatinyi ndabemeramira tugeze ibwami n'uwa mukinga na rukika ntongozi n'uwa mukenga gana wehe tiyemwe none murumva izi ntwari izi nkuba ubwo rwa muganza akazamuka agenda abahamagara bose kugeza nyine kugera kuri gahunda ibyo navuga taradisiyo rero ibyo ntaho wabisanga byanditse nta n'ubwo nakubwira ngo ibyo hari umunsi nafashe wo kubyiga narabyumvise ndabifata kuba nk'ibivuga uyu munsi hashize imyaka ingahe ni myinshi
reka akanaka amatsiko yange nibura ubu hari urimo kubikumvana usibye abakurikiye ikiganiro umurage uyu munsi ariko hari urimo kubitoza kuko nawe uvuze uti nabikuye kuri basogokuru mu bana bantagengwa hari urimo gutora uyu murage ahubwo se babyumva hari rega ikibazo ubuzima bw'uyu munsi n'ubuzima bw'akiri gatandukanye niba narabyiganishije kwa sogokuru nta radio hari nta televiziyo tuganira ubuzima bwanjye bwose twabayeho abagabo twese ba data n'abahungu bakuru nijoro buri munsi twahoraga kwa sogokuru twese uko tungana nta kuvuga ngo uyu munsi ngiye kubabwira ibi reka da muratangira ukumva biraje ugafata ndi muri abandi barabishe afite mukuru wanjye twa rutagengwa rubizi mbona badata nyine barabizi bari bazi byinshi ariko babashije gusigara ndi nabaye mumwe babashije kubimenya ariko tujya tubiganira na barumunanye naho mfite murumunanye na mfite mukuru wanjye na barumunanye ababashije kumubona bafite ibyo bazi nabo ikiganiro umurage aho turimo kuganira ku mateka ya Kamonyi tuganira n'umunyamateka Ntagengwa Omar twize byinshi twungukiye byinshi ariko nagira ngo mubaze Ntagengwa abakiri bato ari ya tradition orale kubihererekanya mu mvugo abakiri bato barabikura he kugira ngo nibura nabo bazabihererekanye n'abazabakomokaho bari buze kubikura he uko byumvanye sogoku urakoze cyane bavuga ko ikintu cyo cyabari cyiza gifite bitekerezo byiza ariko iyo hatariho ahantu kubikorera ibyo twakwita bare ndabivuga cadre sociaux no kuvuga ngo nta rwego ruhutyo no kuvuga niba agenda arabyize kuri sogokuru nuko nari kumwe nawe twicaranye nawe icyambere kikwiye gukorwa mu muryango hakwiye kugarukamo guhura ko umuryango ubu ibi ni amateka tuvuga ariko ubu ntabwo abantu batakaje gusa n'ikintu cyo kumenya batakaje no kubana babanze abane bamenye niba abana bazamenyana abantu bagerageze dushyira imbaraga mu miryango yo kongera kubana mu miryango tugira umwanya wo kubana noneho ufite icyazi atubwire erega n'abubu batubwira n'ibyudanze tutazi ariko batubwire haba icyo kintu cyo kuko uyu munsi usigaye mu miryango ugasanga abantu bose kuri telefone yari mu nguni ye umubyeyi ari ukwe umwana ari ukwe umugore mbese nta muntu uhari abagabo twagiye mutora abandi hirya no hino tugaruke ubuzima mu muryango icyo tradition vivante tradition vivante nibyara icyo kintu cyo gutekereza no kubwira abantu ubwo iyo ni tugarure icyo iyo kadri garuke icya kabiri turi mu isi noneho ikoranabuhanga ibi dushobora kubivuga dushobora kongera ibiganiro dushobora kongera aho tubivugira hatari byo guhuruza nyine ibi byose ariko haje ikoranabuhanga ryoroshye tubivuge tubihe muri zira mbuga nkoranyambaga z'abana bumva tubizane mu buryo aho bari mu buryo aho bari rwose aho babyumvira niba yewe niba naricaye iruhande rwa sogokuru tubuguza twajya tunabuguza nuko nanabyibagiwe ariko niba naricaye nawe tukabuguza akambwira nshobora kutabuguza ariko nkagira ikindi nkora n'umwana nkamubwira ikindi mbese buri wese ashaka gituma agira iryo hura n'umwana n'umuryango usabana n'umwana tumubwire ntabwo dushobora kutamubwira ibya kuri tutabizi ariko nibyo tubimubwire tubiganireho tugarure kubana twongere nkore ibiganiro nkamwe televiziyo mufite uruhare runini cyane mufite murebwa n'abantu benshi abantu bashobora kubikunda ariko noneho nawe mwongere ibiganiro mugira imyanya myinshi y'amafilime n'ibintu nk'ibyo ngibyo nibyo rwose ni umwanya wabyo ariko duhe agaciro icyo turi cyo hari televiziyo yarayimbajije nijoro umuco nasobanuye ko umuco igihugu nk'ubutaka teritwari abantu nk'abenegihugu n'umuco bahuza umuco ni software mvuze mu rurimi rw'uyu munsi abantu bumva umuco ni software nta software ntacyo ushobora gukora utumye ntekereza ikintu Ntagengwa mu minsi ishize nanyarukiye Bwotamasimbi nganira n'abantu cyane ku muco bari muri mu ntara ya gatandatu iyo urebye reka mpere kuri icyo wari uvuze umuco ho kubera none no kuba kure y'igihugu
ugenda ukendera yaba ari ya mvugo yaba ari ya mihango nta kintu na kimwe cy'umuco usanga kikirimo kugenda kizamuka ahubwo n'uwari ubifite ababyaye bavuka bo ntabyo bafite simbizi mu mahanga iyo mugize ubutaka niba ubwo butaka bubu bwanyu ariko usanga n'ubutaka muri za mvugo wabwita ko ari ubutaka uri virtuelle virtuelle yego noneho biri bugende gute ubwo nagira ngo uje muri biriya bihugu mubamo kugira ngo nubwo mudafite ubutaka bwanyu mwabakurambere nubwo umuco urimo kugenda ugabanuka mwakora iki namwe muri diaspora uvuze ikibazo gikomeye nigeze nakwivuga nandi atarahangaha ako naravuze nti niba dushaka ko muri diaspora ubivuze neza nta butaka dufite turi ku butaka virtuelle turi butaka bwo mucyuka ntago turi wacu icyo nukuri turahande kubundi butaka bw'abandi butari bwacu kandi tucyumva nk'abanyarwanda ni kibazo gikomeye ikizadufasha ni kimwe ni umuco uzatubesha turahari nk'abantu ku butaka butari bwacu ariko ikizatuma tubaho tugomba kubaho tugira n'akantu dusigarana ni umuco wacu mbisabe kuri televiziyo y'u Rwanda bavandimwe muzambona mureke ibintu by'inama zibera hanze ihuriro ry'abantu ribera hanze ribe mu kinyarwanda tugerageze ribe mu kinyarwanda indimi z'amahanga tuzirirwamo abo bana ushaka kubwira baraziturusha bazivuga neza kuturusha bakeneye abo bana bakeneye ko tuvuga ururimi rw'ikinyarwanda kugira ngo bumve ko abanyarwanda baganira bagatanga ibitekerezo bakubaka ibintu byabo mu rurimi rwabo rwose bagakundisha u Rwanda bagakundisha u Rwanda mu kinyarwanda yego nta muntu uvuga ikintu akunda mu rurimi atazi abo bana kandi biragaragara abana baje nta bavuga kunze bakunda u Rwanda iyo bageze baba bandi batari babandi mwari mufite ndabasaba rwose abantu tugarure ikinyarwanda muri diaspora tugarure inama zacu inama z'abayobozi baza kudusura bakoza kutubwira icyongereza n'igifaransa babwira abanyarwanda ahubwo abo bana bashyiraho imbaraga zo gushaka kumva icyo abayobozi babo babwira icyo bakuru babo babwira yego ikiganiro umurage aho tuganira na Ntagengwa Omar umuhanga cyangwa se umwe mu nzobere mu mateka abimaraho igihe kinini abicukumbura abishakashaka rero mu mpanuro atanze ati twongere tugarure ibitaramo mu muryango kongere ibiganiro nibura aho imiryango hari niyazimye hari yacitse nibura utabibonye mu muryango abyigire kuri televiziyo ati twongere tuzamure cyangwa se dushyire imbaraga nyinshi mu ikoranabuhanga aho tuvuga ngo rwa rubyiruko ruhamara igihe kinini kuri za mbuga nkoranyambaga ese nibahagera bazahasanga aya mateka turimo kuvuga mu buryo buboroheye agarutse kandi no kuri ku ntara ya gatandatu muri diaspora ati ndabinginze ndabasabye dukoresha ururimi rwacu aho ngaho ntituhagire ubutaka ariko tukwiye kuhagira umuco byo nta wabitwima tubizamure tubihe imbaraga ubwo yabwiraga bagenzi be babana muri diaspora Ntagengwa turagana ku musozo w'ikiganiro umurage cy'uyu munsi turi ku ijuru rya Kamonyi ubu ndabizi nk'umuntu uri n'iwanyu hari izindi mbaraga ziba zirimo zikuzamukamo gira icyo uvuga tutavuze muri kano gace ka Kamonyi urakoze ngira ngo abafata murabona murabona aho duhagaze murabona ko twiteje nuko hari izuba ryinshi ariko impamvu ya kabiri nifuje kuza hano ku Kamonyi kubasaba ko tuza ku Kamonyi najya nkunze kubereka u Rwanda mpagaze ku Kamonyi ubu iyo hatabaho ibicu byinshi ndi kubereka ibirunga nkabereka Karisimbi na Muhabura nkabereka Nyundo ya Busasamana nkabereka Kibugabuga na Ngeruka nkabereka Ubuganza bwa Duha na Rutoma nkabereka Nkungu na Munyaga nkabereka Cyarukamba na Karubamba iyo umuntu ari hano habaye ari nko imvura ihitutse ndi kuba nkwereka mu Mutara wa Nyabishambi ndi kuhakwereka ndi kukwereka Ntarama noneho hagora mu Nduga nyine wanaze nkubwira za Mushubati na Kanyarira hehe nakwereka no kubisi bya Huye Kamonyi rero iri mu uyu musozi wa Shuri ni umusozi muremure uhagararaho kwitegera u Rwanda rwose iyo uzahaza imvura ihise ibyo nkuguru uzabibona uzageza uzabona ku kibuye cya Nyantango uzabona ikivura aha ngaha rwose ibyo ndabikubwira nk'uko bibonye mu ndimi z'amahanga turazifashisha kuko usanga ari igihe ari abo bihita binyarukira kubyumva uyu wari umusozi uri strategique strategique rwose ni umusozi strategique unyaburanga
nahibyo akamunye se navuga nkabirangiza ntabwo nkuretse gihinga nduje kwa kazenga tuto kazenga bazengura baze eh kazenga kanda barasa kanda barasa yagaba yararurashe agabana gihingira hangana ariko kwereka hari hari akarereka akamunye harango bahagaraga nk'abantu ngo n'abase bicangaha bakabona gihinga bakabona ko ntari heza bakumva wahabona noneho kazenga za gitekerezo cyo yaroshe mu gisaka noneho se amugabira gihinga naruzeke noneho ngo babataramye bakabyirahira ngo yararurashe kazenga kandi abarasa umwana yego ikiganiro umurage ndabizi muragikunda muri benshi ariko iyo twasubiye mu mateka yacu n'ubundi uwo bitaryohera ntabwo nzi uko yaba ameze noneho kugira amahirwe ukaganira n'umuntu nka ntagengwa na karusho akakuganira muhagaze ku ijuru rya Kamonyi na kandi karusho akabikuganirira nk'umuntu uvuga iby'iwabo azi yaganiriye na sekuru byo na karusho kari kumwe na kandi munyemerere mu mwakurikiye ikiganiro murage ngo ararekwa ntashira ntabwo twavuga ibya Kamonyi mu mateka ngo tubirangize mu kiganiro cy'isaha imwe ariko igihe ntagengwa kiri hano azatwemerera atuganirize ku mateka atandukanye munyemerere tumushimire tumwifurize gukomeza kujya ducukumburira amateka yacu noneho tukayaganira kugira ngo bitugirire akamaro tuzabone natwe ibyo turaga abana bacu ntagengwa turagushimiye cyane murakoze cyane ntazi nigibashimiye kubera ko mwatumye biramvuga ibyo nkunda uko mbizi kuko undashobora kuba bizi ukundi nicyo kiza cy'umuco uvuga utandika buri wese ashobora kubivuga uko byamugezeho yego kandi akaba atabeshye murakoze cyane ati utabizi nkanjye avuze ibyo yaganiriye na sekuru iyo tuganira amateka nta uca iteka ahubwo turayaganira tukayaganira nk'abayasomye tukayaganira nk'abayaganiriye niyo mpamvu iyo wumvise hari ibyo avuze bitandukanye n'uko wari ubizi nawe jya ucukumbura uzadutumire tubiganireho icy'ingenzi ni uko tuba twavomyemo intekerezo z'abanyarwanda tukavomamo amateka yacu nk'abanyarwanda maze byose bigatuma turushaho kumenya no gusobanukirwa reka tugutume kandi no kubibwota amasimbi abo mu Rwanda rw'iyo nusubirayo uzabaturamukirize ubatubwira uruti abo ku Kamonyi ku ijuru rya Kamonyi utimperutse yo barabatashye nzabikora rwose reka rero mbashimire mu mwese bakunda ikiganiro umurage mbashimire ko muryoherwa ndetse mukanatwandikira mutubwira icyo mwifuza twazajya tubaganirizaho ngere ntazinda Marcel nkasoza ngira nti mugire impagarike n'ubugingo